Na muyobozi ushoboye byose. Na muntu ushoboye byose. Kuri ibyo ushoboye, ibyo udashoboye ariko ubyumva ko bigomba gukorwa ubikoresha abashobora kubikora. Ariko twananirwa dute na buri kintu cyose. Tunaniwe gukora ibyo dufitiye uburyo twagomba gukora, tunaniwe gushaka ubishoboye ngo bidukorere. Kuki twahora muri ibintu gute? N'imirimo n'ibindi byose dukeneye bidutegereje tuzi, tukicara gusa tukamererwa neza, ahubwo tukongeraho the cost, kongeraho cost by asking other people to pay for it or to pay us for it. Bribe. Bribe is a huge cost. Twari dukwiye kuba dufite umugambi umwe, imyumvire imwe, ubushake bumwe, tukava mu buntu butoya cyangwa ibintu bibi bitakoreka bigayitse, tukavuga ngo twanze ibigayitse shaka ibintu bizima, kuko niko tumeze, nibyo dukwiriye, nibyo dushaka.